Minisitiri y'Uburezi yatanze ibisobanuro ku Nteko Ishinga Amategeko umutwe w'abadepite ku bijyanye n'ibibazo byagaragaye muri raporo ya Komisiyo y'Igihugu ishinzwe abakozi ba Leta y'umwaka wa 2019-2020. Raporo y'iyi komisiyo yerekana ko mu mashuri abanza n'ayisumbuye hakigaragaramo ikibazo cy'imicungire y'abarimu itanoze, ibibazo abadepite bavuga ko byateza igihombo Leta nk'uko byagaragaye mu mwaka wa 2018. Ahavugwa abakozi bahawe akazi mu buryo bunyuranije n'amategeko, abadafite dosiye n'abo zituzi nk'uko bisobanurwa na Perezida wa Komisiyo y'Imibereho Myiza mu Nteko Ishinga Amategeko, Honorable Muhongayire Christine. Iyo rero hatarimo dosiye zuzuye, nibyo byose wasabwaga nk'umukoresha kugira ngo byuzuze nawe abashe gukora akazi neza atanga umusaruro igihe kinini bitera ibibazo. Niyo mpamvu twasabye ko mu gihe gito kitarenza amezi atatu izo dosiye ziba zamaze kuzura, abarimu bakaba bari mu myanya babasha gucungwa neza ku buryo mu gihugu hose haba hari abarimu baba bacunze neza bafite amadosiye yuzuye, ndetse n'abakeneye kuzamurwa mu ntera y'ingazi ntambike nabo bakazamurwa. Ibindi bibazo bigaragara ni ko abarimu badafite amabaruwa bashyira mu myanya, abari mu myanya bataragaragaje impamyabumenyi cyangwa se impamyabushobozi, ndetse n'abarimu bashyizwe mu myanya batagaragaje equivalence z'impamyabumenyi cyangwa se impamyabushobozi zabo. Harimo kandi ikibazo cy'abashyizwe mu myanya ntibahabwe imihigo y'igihe kigeragezwa, abatarahawe amabaruwa bemeza burundu mu kazi, abatarazamuwe mu ntera ku ngazi ntambike, ndetse n'abahindurirwa ibigo ntibahabwe amabaruwa abimura, yewe n'abatarahawe ikiruhuko cy'izabukuru. Minisitiri w'Uburezi w'u Rwanda Dr Uwamariya Valentine asobanura ko kuri ubu hagiye gushyirwaho uburyo buhamye bw'imicungire y'abakozi bitwa abarimu babifatanyije na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu nk'uko babihererwa ububasha n'iteka rya Perezida ryo mu kwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2020. Hari kandi gahunda yo gushyiraho uburyo bwo kuzajya hakirwa amadosiye y'abarimu hakoreshejwe ikoranabuhanga ku buryo byatangirana n'umwaka utaha ku bufatanye n'umuryango Mastercard Foundation. Nuko twari tukibikora mu buryo buri manuel cyangwa se mu buryo tudafite sisitemu ibidufasha. Hari icyo rero turi guteganya ko twagira ikoranabuhanga ridufasha no kubashyira mu kazi n'umuntu usaba akazi. Nk'ubu ngubu ikibazo twahuye nacyo mu minsi yashize, wasangaga umuntu umwe yasabye akazi mu turere tune dutanu dutandukanye. Icyo gihe rero kujya kujonjora ku buryo umuntu atagaragara aho hose nabyo biri mu bintu byatwaye umwanya, ariko dufite ikoranabuhanga ridufasha kumenya niba winjije dosiye yawe uri mu karere ka Nyamagabe ntushobora kongera kuyuzuza uri mu karere ka Rusizi. Icyo gihe sisitemu irahita kubona kurimo, ndetse n'igihe amanota yawe yasohotse n'ibindi byose byakozwe ku buryo bidasaba gukomeza usubiramo. Icyo ni kimwe. Ariko ikindi cya kabiri ni imicungire y'amashuri umunsi ku wunsi. Turi kuganira na Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ngo dushyireho uburyo icyo natwita framework y'imikorere nayo kugira ngo dukorane umunsi ku wundi muri bya bikorwa by'uburezi, ku buryo noneho na cya kibazo cyo kuvuga ngo abarimu barahari badafite ibyangombwa n'ibindi byose cyava mu nzira. Kuba abadepite basabye MINEDUC na MINALOC gukemura ikibazo byihutirwa, abarimu basabwa kuzuza ibyangombwa byabo ku batarabyuzuza mbere y'uko hakorwa irindi genzura, kuko ibyagaragaye n'abafite nyine ibyangombwa bituzuye. Uziko afite icyangombwa kibura muri dosiye ye y'akazi yihutire kubyuzuza. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu Nyirarukundo Nyasiyene yagaragaje ko igihe kigeze ko umuntu ukora akazi mu buryo budakwiye akwiye gusabwa ibisobanuro, kandi ko abakozi badafite dosiye bidakwiye kandi bigomba guhinduka. Imibare ihari ku micungire mibi y'abakozi bigaragarira ko nko mu bibazo by'abarimu badafite dosiye n'imwe, nk'urugero raporo y'umwaka wa 2019-2020 igaragaza ko mu barimu bose 23,617 bari mu turere 11 twakorewe igenzura hagaragaye abarimu 15,566 badafite dosiye, barimo 149,049 mu mashuri yisumbuye na 317 mu mashuri abanza bingana na 6.6%. Nko mu karere ka Nyagatare hagaragaye 33.2% by'abarimu badafite dosiye, akarere ka Nyamagabe 15.12% by'abarimu badafite dosiye. Ku barimu 8,813 mu 23,617 bari mu myanya bangana na 37.3% ntibafite dosiye zuzuye. Ku barimu 4,047 mu 23,617 bari mu myanya bangana na 17.3% nabo ntibafite amabaruwa abashyira mu myanya. Bienvenue dame Tusi, televiziyo Rwanda i Kigali.